Inzu nje kubereka rero iri kuri uyu muhanda. Uyu muhanda rero niwo tujeho. Uyu muhanda rero niwo tujeho. Akayira rero kava ku muhanda kaza kuri iyi nzu ngiyi. Iyi nzu tureba inyuma y'ipoto niyo tuje kureba. Wowe uri buhakunde, telefone yacu 82403395. Ni inzu nziza iri mu murenge wa Nyarugenge, akarere ka Nyarugenge. Wowe rero uri buhakunde, urabona ko hafite na views. Hariya ni Nyarurama. Inzu tuje kureba rero ni iyi ngiyi, reka tuyitambagire. Irembo rya mbere ryinjira muri uru rugo ni iri ngiri. Aha hose rero urugo nirwo tuje kureba. Uru rugo nirwo tuje kureba. Iyi ni inzu nini, urabona ko amabati yayo akimeze neza, ari mashya. Iyi nzu ifite ibyumba bitatu na salo. Aka ni akandi gashamburete, wakagira akikoni, wagakodesha, ni wowe. Aka rero ni agashamburete, icyo wagakora ni wowe ukizi. Mu gikari harimo indi nzu y'icyumba na salo. Ngiyi iyo naberekaga. Ku bashaka gukodesha, iyi nzu nayo yinjiza amafaranga ahagije. Urabona ko ifite imiryango wa metalike, dore n'amadirishya ni metalike. Rya rembo turebe toilette yaho. Aha ni muri douche na toilette. Iki ni muri cya gikari rero nababwiraga kirimo iyi n'indi chambrette. Iyi nzu nayo ureba ni icyumba na salo. Wowe ufite gahunda rero kuri miliyoni zawe 27, nshaka dukore umuti. Umuriro, amazi ngaya, amashanyarazi wayabonye. Telefone yacu rero ni 82403395. Uyu mucumbitsi wa hano asohokera muri uru rugi.